Mazi mu ndirimbo ya Juno Kizigemba. Indirimbo se yakore urayize? Kandi indirimbo ivuga ngo ikirura oje n'igo peti ganje ni iki wahona ndi? Ehe. Nge naguhaye. Icyo nari mfite gutanga n'urukundo. Juno ndagukunda. Ehe. Uri mwiza ndagukunda. Ehe. Ufite imico myiza ndagukunda. Nifuza rero ko nawe yanekezaho bwa nyuma. Ehe. Yo big towners, hope you are good. Muri kano kanya rero nkuko mibona twaje gutembera aho uwo bita Juno Kizigemba yakoreye video y'indirimbo bita Full Stop. Ndi kumwe n'uwo bita Joyeuse Come Stream Jesus. Muri kano kanya tugiye kubahereza icyo bita show. Joye bimeze bite? Ya bimeze neza nkuko mubibona. Eh, umeze fresh? Yeah. Urishimye se? Yeah, ndishimye. Ukonje se nuko icyo konje? Ako ari imbeho. Hano hano ruhaze sigira gakora neza gutya ari kugira gakora neza Jonathan kubona muri video. Utameze neza. Eh, umeze ute? Meze neza. Ni hano hano ruhazi? Wow, nago nari imazi najyaga mba mabona kuri televiziyo. Kuri televiziyo, banza nsomere hano, habanza usome, hindukira usome. Handitse ikirura. Zaheza aratubura ko kano handitse ikirura. Ah, nawe ibintu byo kuvuga ngo ngusomere ntago ari sawa. Eh, nese nawe nago ubona ukuntu handitse, nabyo biragoya. Nese wansomeye wowe. Hano handitse Kigali, si uyona? Ya, Kigali. Kigali. Hano handitse Kigali naho uwo bita. Uhazi he? Mazi mu ndirimbo ya Juno Kizigemba. Eh, ahantu Juno Kizigemba yatambutse nawe urahakandagiye. Eh. Uri kwiyumva ute sasa rero? Cyandi kwiyumva neza cyane. Eh. Indirimbo se yakoreye urayize? Kandi indirimbo ivuga ngo ikirura oje n'igo peti ganje. Ndi kumva nako ngako ndi kwibuka. Ari kumwe nande? Na Ish Kevin. Aya ni indirimbo bita? Full Stop. Eh, okay. Bayita? Bayita mu cyo ndirimbo? Nago. Bayita Full Stop. Full Stop. Full Stop. Full Stop. Full Stop. Eh, full ngo ki? Stop. Okay. Hey, okay. Big Towners, murabona twatembereje Joyeuse wa Juno twaje twamutembereza mu gihe Kigali mwabonye ko ni content twashaka kwita visit Rwanda cyangwa iki aho nibwo nagenda nembereza Joyeuse bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye nabonye ko twatembereye mu mujyi ari kuzamuka ya maesikare mujya mubona kuri video bijya bicanga abantu ukabona mwe bari kugwa ariko Joyeuse yabyitwayemo kigabo sibyo Joyeuse yabyitwayemo kigabo noneho ubu ngubu rero ikintu gihari bisa mvuga ati reka mutembereza ahantu habereye video y'umuntu ukunda wihebeye ubone ko ibintu byose bishoboka sibyo okay kutishimye se ya ndishimye nyine nuko mutabibona ko ndishimye basi turirimbiremo gakeya kugira ngo ngiye nutaturirimbe ntabwo nzajya kugusohokana ahantu muririmbire amarira aracyagwa niyo ngiye asa kuki iyo ndirimbo ari kugufasha muri iyi minsi ya iyo ndirimbo sinzi impamvu nanjye nshaka sinzi impamvu nanjye kuyumva cyane nyine nanjye amarira aracyagwa amarira aracyagwa iyo ndirimbo se iyo nk'iriya jambo uwumvamo rikagukurura cyangwa se rikagira ubusobanuro kuri wowe ni ijambo rivuga ni iki wahona ndi? Ehe. Nge naguhaye. Joyeuse ari kubwira Juno ngo ni iki yabonye hano. Wose wamuhaye iki? Wamuhaye iki? Wamuhaye urukundo. Wamuhaye urukundo? Nese urukundo wari umuhaye ute? Naramukunda. Waramukunze se ubwiye ni iki ko yashakaga ko umukunda gusa? Ikindi se yashakaga ni iki? Ariko buriya ibyo ashaka byose se ari kubimuha? Ni iki kindi se cyaruta urukundo? Ni byinshi cyane mu rukundo rwo rukundo rusaba ibintu byinshi nyine ngiye icyo nari mfite gutanga n'urukundo n'urukundo kandi wararumuhaye none uri kumubaza ngo ni iki yabonye ahandi utamuhaye nose ubundi icya mbere si urukundo nese wowe wakambara nka ba bakobwa bari kumwe muri video oya none si ubwo rero nabyo yabibonye ahandi ntabwo ushobora kwambara nk'abandi bakobwa ukubite wowe nuzo akusigaye nambaye gute murabona atari ko nambaye gute ako atangiye kwishyira ku cyangwa kugira ngo arase cyane kugira ngo ana Joyeuse yatangiye kuza yishyira ku cyangwa kugira ngo Juno abone ko afite ibintu nta kintu yamuburanye sibyo ariko sino none nshaka none gutaka ko tuzakorana ikiganiro witiye make up ukuzajya kuyineza nzajya kuguteresha make up
umva nyiteje noneho Chaka kuzagukoresha kiganu uta witeye makeup akabona se Joyeuse yiteye makeup ameze gute none Juno akabibona ko uri icyo kitiyo sibyo Okay nubundi birigaragaza ariko birigaragaza ariko kibazo nawe uri mu gahinda atangiye kuvuga ngo ibya marira atangiye kuri imirimbo za marira nyine nukubera yintu nyine sinzi impamvu nanjye ndi kwihuta Ako Joye kara karirimbo barikoreye hano ujye kumva yanjya nkumva kubera yuko naragashatse ndakabura muri karitsiye nyine nkumva nk'iyo gaciye kuri televiziyo nago nakabonye nyine ngo mbe nagashyira kuri mimuri kadi yanjye numva izindi nyine tu ubusanzwe indirimbo za Juno buzifite kuri mimuri kadi yawe ujya kuzifatisha kwa DJ ubusa nk'indi mwa Juno kizigenzo yishyura ngahe Shayo yansoyo yose nayishyu. None umunsi wahuye na Juno kuki utamusabye ngo aguhereze indirimbo ziwe zose. Yari kuzima kuki twahuye icyo gihe. Yari kuzigoreza kuri flash cyangwa akaziguha kuri memory card ukazaba zikinira iwanyu. Ya icyo gihe na muri ibyo byose ntabwo nari nabyitwaje kubera ko ntabwo nari nzi ko turi buhure. Ntabwo wari uzi ko muri buhure. Ntabwo nari nabyitwaje rero. Nese nta kintu nakubwiye ngo umusabe. Nta kintu. Nta kintu nakubwiye ngo umusabe kuki utayisubiye umusabe. Ibyo namusabye nyine ako Joye reka mubwire ikintu gihari sibyo okay. Subona ko hano nagutembereje ahantu heza hano ahantu ni ahantu Juno yakoreye sibyo ariko none ndashaka ko none nyuma y'ibyo byose abanyarwanda ugira uti nikuyemo Juno tuti banyarwanda mu nshakira undi mukunzi dore ahantu urabona hano hantu harenze se sha na hantu harenze buri sibyo ko mu Rwanda hose haba harenza ni hari kandi kindi nago napfa kwikuramo umunyarwanda gutyo gusa yazantu wahagaze Juno ahagaze nawe urahagaze nago navuga ko mahagaze kuko na kuba mahagaze yomba ndi kumwe nawe tu ubuse nago ahagaze ndahagaze ariko mahagaze njyenyine ihagaze wenyine ndetse nago njye ndi umuntu Nose uri umuntu nyine ko nturi Juno. Reba amatara naho wagucane amatara wamenye ko umwamikazi yaje, umwamikazi wa Juno wamenye ko yaje. Nagira ikintu ubwira abantu nyuma kugera hano hantu. Nababwiye ikintu nabwira abanyarwanda muri rusange. Nababwiye ko nishimye cyane kubona ngeze ahantu Juno yakoreye indirimbo. Ya ndishimye navuga ko nishimye kandi mbashimiye nawe ngushimiye nawe ngushimiye wahanzanye Jesus ndagushimiye Imana iguhe umugisha mwinshi no kuba mwafashe umwanya wanyu mukantekerezaho mukanzana ahantu nifuza rero ko nawe yantekerezaho bwa nyuma ongera nkahura nawe Icyo kintu uri kwifuza cyane muri iyi minsi okay none se ukimara kugera hano hantu sibyo hano hantu wahitegereje neza ko kubona ko natakubeshye ko ariwe sibyo wahitegereje nahitegereje mbona ahantu yari ahagaze ntihari hejuru haruguru hariya hari hejuru urabona ahangaha niho yari ahagaze hariya nyine niho yari ahagaze ari kwiririmba ari kwiririmba kereka mbaye nibeshye ariko ahantu yayikoreye ndabona ari hamwe ba bantu bavugaga ati Joyeuse w'igitebo ntazahura na Juno na nubwo yakandagira ahantu yakandagiye urababwira iki urahakandagiye aho yakandagiye nababwira ko nyine bibeshye ntabwo baba bari mu byo Imana itekerereza abantu bayo ego ya nababwira ko nyine bibeshye cyane ababwira ko bibeshye cyane ubu ngubu uri kumva nyine aricyo kintu cyonyine wababwira ya ndi kumva icyo kintu nababwira ikintu nababwira nabo ni ugushikama bakagira intego kuko nta munyarwanda utagira intego akwana kugira intego yo gusebya umuntu ukanga intego yawe ari uguhura na Juno intego yanjye ari uguhura na Juno ariko intego zanjye ntizirarangira mu ntego ze hasigayemo iyihe intego zanjye ni ugukira ngafasha abantu ni ugukira ugafasha abantu noneho nyuma yo guhura na Juno nyuma tukagutembereza mu mujyi ubu ngubu tukaba twakuzanye ahantu hakoreye amashusho y'indirimbo ndagira ngo noneho mubaze ni ikihe kintu wabwira ba bakobwa birirwa bikaraga muri videwo za Juno nababwira ngo ni kuraje bagire kuraje umva rwose kuraje ntabwo nabaca intege nabo baba bafite impamvu bikaragamo tu hageze nk'umwe se muhura nk'umwe muhura umwe muhura muri bariya bakobwa nyine bibaza muri videwo za Juno nashe
shangiye simbe uyu nkaho nibita France nabwiye ati nawe courage kwa ko nange nkunda abakunda dunoki zigenda eh nawe urabakunda urumva nani cyarugira ejo ari kusiga ari umukire ndabona sigara tubonye ni duka wa mamariza oya iduka naribonye tugihura nyine mukinzana hano uko mubizi nahisemura na bare abantu ehe yabansaba kuba nabamamariza nabandi babishaka ndumva baza nyine nka bamamariza ubu ngubu uri tayari yandi tayari no gukina mu mafilime yanyu nanshaka rwose tugahura tugakorana to kuko iyo nimaze kujya no ku rundi rwego ariko ubusa ugiye kuzajya uhenda abantu niba atangiye gukandagirana duna yakandagiye abantu kugira ngo bakubone bizagenda bite nuko bizi Juno sarahenda hari ikintu yigeze ansaba kugira ngo mure nawe nyine wowe nako uzajya uhenda abantu kugira ngo ukinane nabo uya nge nago nabahenda abakobwa bezasigaye baca bakwitegereza barakumenya abantu bose barakuzi dore abafana bawe eh nange ndabakubona eh oye va muri agafoto va muri agafoto eh arya ari agafoto n'abafana bawe okay hano kuna abakobwa ari beza Rana kuri kumwe n'abakobwa beza bagufana. Yaba n'abakobwa beza cyane nkuko mubibona. Umufana uwuhe muhanzi? Aza bagize ikintu mubwira Joyeuse. Nyine turakufana pe. Nanjye mbafite ku mutima wanjye abanyarwanda mwese ndabakunda. Ahubwo nawe uzasura kuri kumwe na Joyeuse. Byari sawa. Bakwita ngo cyane. Bizagenda biza. Yemba nyita Joyeuse nanjye. Je wonyo leta Joyeuse. Ya ni bazina wanjye. Bakwita. Banyita Benita. Benita bakwita. Banyita Divine. Divine. Okay. Ni ati no ngagira Joyeuse. Ne, nuko twivuza ko ya kumeze nyine. Gakunda umuhanzi kumva kandi akazamusaba n'agakora ntabwo byabyanze thank you okay nza nza mu gihe kintu mbwa bakunzi ba Big Town TV okay nyine sawa nyine bakomeza ba following please subscribe okay murakoze cyane kandi muri beza murakoze muri mvuki Joyeuse urishimye yandishimye kuba mbona murana nyine n'abantu bankurikirana bankunda tu akakubwira ati baragufana ndi kuza nahuye n'abandi bantu bansaba agafoto aya mafoto se uzayashyira he shasimbizi ni ukugira mukandemera agasimati ukazajya bikama agasimati nese bino bintu uzabivamo nimba usigaye ugenda ahantu hose bakubwira ngo barakuzi na smartphone ufite ni bandemere nyine bakuremere babijyemo bakuremere babijyemo bandemere udufaranga kuri mobile money yanjye kuri mobile money yawe bayimenye rwose ariko ibyo unayivuga ibyo unayivuga ni 0 7 10 27 8 37 ngongera usubiremo 0 7 10 27 8 3 7 ubu ngubu muri iyi minsi ukaba uhari uri gutangira kwamamaza hano nabibonye ko wamaze kuba umusitari ni na byiza ko wabamamariza bose kuko nimba usigaye uhura n'abantu bakakwaka ifoto abakobwa beza nk'abariya ntibaze buri muntu wese ushaka ko mwamamariza naze buri wese ko ushaka ko mukinira muri filime naze nzamukinira ndi tayari gukorana n'abanyarwanda ubu ngubu bimeze neza cyane okay so Joye none ndagira ngo noneho ubundi ujya uvuga ibintu bitandukanye ariko none ndagira ngo ubwire nk'akajambo cyangwa se nishaka yita inama nk'inama wagira abakozi bo mu rugo bafite abahanzi bakunda kuko abakozi bo mu rugo bakunda kumva hari radio bakunda kumva KCFM buri wese ajya avuga ngo ni ngo ni umukozi wo mu rugo yumva gusa ariko nabwira n'abantu uko bibeshya wari umukozi wo mu rugo atari umukozi wo mu rugo arayumva gusa ngiye ngo ndakwimvira Gapito FM niyo ngo ndakumva ubwa mbere urumva Juno wamwumviye kuri radio ni radio wamwumviye ubwa mbere ahubwo namubonye kuri televiziyo wamubonye kuri televiziyo ni Kistu. Kistu. Njye bwa mbere mbona wabonye he? Nakubonye kuri Goodwitch TV. Kuri? Goodwitch TV. Okay. Urumva ko ibintu bimeze neza cyane. Okay, Joye. Rero reka mushimire rero wakoze kuba wemeye ko tugutembereza
hano hantu urumva nini ibintu babigoye kubona umuntu nkawe mu star ukavuga ati reka nemere kabisa banembeza abafana bose kugenda bakubona batanishye utari ko ndashaka kuzajya mujyana hantu mu gitaramo hantu abantu bakishyura kuza kurajwa heza gusa ya ibyo ngibyo kubigiraho biba bigoye ni babe bibonera ako bisaba gukora bisaba gutuza ugapoesha tu gutuza ugapoesha ugashaka ugashaka amafaranga ugashaka ubukara nasaje wahe reka nkwaze ikibazo bibaye ngombwa kukanirimbo na Jono kizigenza mwahita ngo iki mwahita ngo iki urukundo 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 ubwa birigenda gute urukundo rurihangana urukundo rurihangana yabigeze dusomwe duha kapera nkwaze ko nge mumbajije iyo naba ukuntu yaba yitwa nge ndababwiye twakorana nyine urukundo rurihangana urukundo rurihangana ese nago wigeze wicara kanika nka karirimbo kawe ubwite nago nigeze nicara ngo nandike nabanze kwandika nago nzi kwandika nago nzi kwa nago nzi kwa nago nzi kwandika nago ese wigeze wicara we kumva nka karirimbo kakuje mu mutwe kawe nyine wumva waririmba nyine ukaba ati kano karirimbo zajya nkaririmba n'inzayonekereza umuntu we nago byigeze kuririmba duno nta kindi wa nka gute nyine Agute no kuririmba nyine Juno uri mwiza uririmba neza uri mwiza nyine ibintu byo kumutaka gutyo tu kandi ngamuririmba mu ijwi ry'abagatolike ni ijwi ry'abagatolike gute tucishiriza mu wana ubwo ntago muzikora ngo dushimisha n'abakunzi bakuye ngo biyongere bana abantu bose bari kukwitegereza bose ducishiriza mako kantu Juno ndagukunda. Ya nuko ngo ko baririmba. Ndaririmba. Ndari no si na urega nago zikuririmba. Nyine nko kujuririmba ukorarira. Serious? Atwaje. Nase buko muntu ngo ye koko. Agera cyane. Nungu ntarayitekereza. Nese suje uyiririmba sumaje kutubwa kugirimba ngaba gatereka. Oya njambitekereza. Njambitekereza. Juno ndagukunda. Ngareka ngufashe Juno ndagukunda. Ngakomeza. Juno ndagukunda. Aha. Uri mwiza ndagukunda. Aha. Ufite imico myiza ndagukunda. Aha. Yani. Niyo ngiyo. Ha. Bakunzi ba Big Town TV reka nshime mwakomeje kwa natwe. Uyu ni twice twa twamutembereje aho bita kuri Kigali mwese mujya muhabona. Ni gahunda visit Rwanda twa turimo turatembereza uwo bita Joyeuse. Ahantu yabonye ngo bita Juno kizigenza mu ndirimbo aheruka kuba yakora tuzagenda tumutembereza n'ahantu ibintu byiza cyane reka mwibutse gukora subscribe kuri Big Town TV dukomeze tugendane gatanu kuri gatanu cacha kuwa nyuma ya kamera tuba turi kumwe n'uwo bita X Mr. X mu director mwiza cyane kabisa reka nayo gushimira